Denied. Oh no! Oh no! Ndabasaba nanone mushyiremo imbaraga nyinshi cyane, iriya ekipe ntitubonemo intsinzi, ntitubonemo intsinzi. Kandi aho kugira ngo batubonemo intsinzi, twakwemera tukanabavunagura ariko tugatsinda. Tugiye gukina, icyo mbasaba ni uko kari agakipe tugiye kugafata tugatsinde ku buryo rwose dutahana intsinzi. Kandi ndajya ngo mbabwire, munyumve nka kapitene, munyumve. Urabona kiriya kigabo kiri muri kiriya kigabo ni icyataka, ndakizi. Ndagusaba ukimvunire. Ndakivuna. Ukimvunire. Oya, oya, oya. Ukimvunire. Oya, oya, kapiteni, reka, reka, ntabwo ari football. Ati gute? Twasabye umudugudu wacu. Utangiye kumvuguruza. Kapiteni, nubwo uri kapiteni ntabwo bivuze ko utakora amakosa. Ibintu ntabwo ari byo. Nibyo, siporo ntabwo ari Reka intambara. mbabwire, bana ba mwari muzi n'ibindi. Yego, muze. Murabona twebwe twaje gukina umupira, tuzanyemo ibintu by'intambara, abantu bajya batubeba nabi aho tugenda mu mudugudu wacu no mu murenge ndetse n'igihugu. Football ntabwo ari intambara, ahubwo ihuza abantu kugira ngo bumvikane, bamenye n'ibyo leta n'amabwiriza leta ishaka. Mwebwe muramara kwica abantu hariya se, ubwo se uraba wungutse iki? Harya ngo ni uko yakurengereye mwana we? Ibyo bintu biri mu mutwe wawe bikuvemo. Muze, yambwiye ukuri, ndabyumvise, nibyo. Ntabwo koko football si intambara. Ariko dutahane intsinzi, dutahane intsinzi pasi ku ipasi, dutsinda tuyoboka muri razamu. Murakoze cyane. Mba namburanye uko turabatsinda. Nta kibazo uzamwambura, nta kibazo. Dore ukuntu bimeze, uri kubona iriya kipe? Ni benshi. Ni benshi kandi ni ingirigiri, tukabikoresha tekinike nk'iy'inzuki tukabatsinda. Ariko uburo bwinshi ntabwo bubyara umusururu. Tubatsinde duheshe mu mudugudu wacu. Tugomba kubatsinda, umudugudu wacu tugomba kuhesha Ikindi Tugomba kubatsinda, niko cya bimeze. kindi cya ari cya Mugisha. Cya ntukigeraho, ukimvunira. Ndakivuna. Ukivuna, uzi ko ubushize Ariko nanjye gishobora cyatumye. kunyishyura, gishobora kunyishyura tubikinira neza. Ngenda bacungira neza, ntimugire ikibazo. Nta Rwose. kibazo, ushyire Urinde neza we iryo gusa. zamu neza. Umva, ndaririnda. Urinde neza. Kugira ngo bataza Umudugudu wacu ngomba kuwuhesha. Tugomba kuwuhesha Umva rero agaciro. babwire, mukoreshe twa dutekinike. Tekinike. Ndajya nguhereza nawe umbere, sibyo? Tugomba kubatsinda nubwo ari benshi, tubatsinda ariko Turabatsinda. nka ruriya rusaza Ntimugire ndarukubita ishoti. Biyemeye yuko ari benshi. Biyemeye ngo ni benshi, ngo ni ibisore, ariko dukoreshe Uburo tekinike bwinshi yacu. ntabwo Mureke tubanze dusenge twebwe. Mwifate neza dusenge. Mwami, turagushimye, tugiye gukina umupira, turanabivunagura, nitumara kubivunagura tubone intsinzi. Amen. Turabyizeye twese. Amen, amen. Intsinzi niyo ntego. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Yampaye inka. Ndagira ngo rero tugiye gutangira umukino wacu. Muri ko ari umukino w'amahoro, mu mukino w'amahoro harabamo tombora. Hari ririya zamu rigana ibumoso na ririya zamu rigana iburyo. Ubwo mugiye gutombora aho buri kipe irabanza. Bo abakapiteni rero, buri muntu ari buze gutoramo. Hano dufite ishaka tombora, hano tukagira n'umubare, amafaranga 100. Ubwo wowe uratombora ku yihe? Ndatombora ku 100. Uratombora ku 100. Ubwo nawe? Ishaka ku kirango. Ku kirango, okay. Tugiye guterera hejuru rero. Cyaguye gihagaze. Yego. Aha, uwatoye ku kirango ninde? Ni jyewe ari. Okay, sawa. Ubwo ni ukuvuga muragenda hariya hepfo, ngo abatuye ku mubare namwe muragenda haruguru. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Uziko bikase. Ubundi gukora iki mwari kugiye? Oya. Ndakunkubita koko sha ubwo ndasha ngo ni ukuri uri bubicure. Iya nyina y'imbwa iri kunkubita kamurangira natakaye. Muze ibi ngibi byarangiye. Murakabaze kawunga mureke. Yirire kawunga. Abanze yirire kawunga. Wasanga nashonje. Oya ntagashonje, narekera nihangane, narekeraho narekeraho ntagashonje. Uyu ni umukino w'amahoro, ntabwo tugomba kujya mu nama. Muzehe, oya. Ngaho shyira hariya. Umupira wanjye nkwe. Rero izi mpinduka zari zibayemo, ndagira ngo dukine umukino w'amahoro. Ni umukino w'iki? W'amahoro. Apana intambara, apana kuzana ibintu byo tutazi. Reka iriya kipe nanone bongere batangize umupira. Bagutsinze ureba he? Ubundi bagutsinze. Ubundi mwebwe kuki? Uziko bikase. Ninde ukoze ibi? Ninde ukoze ibi? Ninde? Ko nari ndi kureba neza. Ninde? Ninde ukoze ibi? Oya, nta bakinnyi barwana. Oya. Twumvikane. Bibo bwa mbere rwanyu. Muzane umupira. Umupira. Umupira uri he? Umupira. Ndabaza umupira ukawusubiza. Njyewe mperuka ngwa ntabwo mbizi, mperuka ngwa. Ntabwo wowe uwuryamyeho. Mperuka ngwa ntabwo nawuryamyeho. Wamenetse. Namenetse njyewe. Umupira wamenetse. Nyereka ibimene byawe uri he? Muzane umupira hasi. Wamenetse. Cya gisaza. Murabona ko tugerageje kubyitwaramo neza. Mite ya mbere tuyikoze neza. Murabona ko dutanye intsinzi, tubatsinze igitego cyiza cyane, twongeramo n'ikindi cyiza cyane. Ndabasaba nanone mushyiremo imbaraga nyinshi cyane, iriya ekipe ntitubonemo intsinzi, ntitubonemo intsinzi. Kandi aho kugira ngo batubonemo intsinzi, twakwemera tukanabavunagura ariko tugatsinda. Tubura umupira si tubura akaguru. Kuko yadutsinda. Urabona hariya karindwi narinyuze, hariya nabonye umuntu uriho w'umuswa cyane. Ni igitugu kimwe cya contre attaque. Aki turatsinda. Iki gihugu cyacu tugendera ku mahame ya demokarasi. Umunyarwanda ntabwo ashobora kurenganya mugenzi we ngo bitewe ngo n'ibyo dupfa duhuriye hari iwacu mu ngo, ngo tubizane hano mu mupira. Mwabana mureka mbagira inama, ibintu byo kwicana, ibintu byo kuvunagurana mu kibuga mubishyire hasi. Twaratoje turi intore, ntabwo turi intoraguramayugi. Mwihangane mukine neza, twatsinda twatsindwa turi abanyarwanda twese. Twimuke imvugo cyangwa intego yacu ngo ndi umunyarwanda. Nimujya kuzana ibindi barabafunga, kandi mwabana mwe nimuramuka mubikoze bakafunga muzavuge ko nari mpari. Aha ibyo muzehe avuze nibyo koko, muzehe avuze ukuri. Ahangaha ntabwo ari inzigo, ntabwo twaje guhora inzigo, koko twaje gukina. Nanjye mbitekerejeho nk'umuntu umaze kuba mukuru, sanze ari ukuri. Mureke dukine umukino w'amahoro ariko dutahane intsinzi. Ariko kandi rero muzehe, rero nanone muzehe, wowe muzehe, twaje gushaka intsinzi ahangaha no gukina ahangaha, ntabwo twaje kurya akawunga. Ibintu byawe byo kwirirwa urya akawunga n'ibishyimbo ahangaha mu kibuga ntabwo aricyo cyatuzanye. Ntabwo tubishaka. Njye nka kapitene ndabyanze. Ndebe ko ari akamanyu nasigaye ngo. Ibyo ntabwo aribyo nakubwiye, ntabwo aribyo nshaka. Ko naringize bankubise ishoti ngira inzara. Bankubise ishoti ugira inzara se waburaye? Uziko bikase. Ntabwo wariye mu gitondo? Nta marwa nabonye. Ibyo birakureba. Ibyo birakureba. Muri kubona rero bari abantu bazi gukina nubwo batari kuturusha. Kandi na benshi ni ibisore. Twabatsinze icya mbere none bakidusubije. Kuko twebwe turakoresha tekinike. None ubu tugiye gukoresha tekinike noneho. Tugiye gukoresha tekinike. Uri kubona nubwo ari benshi. Byo ni na birebire turajya duca munsi. Sibyo? Turajya duca munsi kubera ari birebire, ubundi tubatsinde. Tugomba gutahana intsinzi. Tugiye kubatsinda noneho ibindi bibiri. Ariko nabonye ko ndi gufata neza. Uri gufata neza cyane. Nubwo twatsinda kimwe dupfa gutahana intsinzi yacu. Tugomba gutahana ibyaha byacu. Umva kwishyushya. Uko wemeza birangije gushyuha. Ntabirenze. Turabatsinda. Turabica. Mwishyushye, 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 mwishyushye. Mwishyushye, mwishyushye. Wagiye, wagiye. Kati. Nashaka nkora abikoze. Uziko bikase. Murwane, murwanira, murongere murwane. Ntabwo ndi umusifuzi, ntabwo ndi umusifuzi, njyewe ntabwo ndi umusifuzi, ntabwo ndi umusifuzi, ntabwo ndi umusifuzi, ntabwo ndi umusifuzi we. Urimo satani sha, ntabwo ari gusa. Ntuzongere kunyinisha. Uranyumva neza? Yego, yego, yego. Murekera siporo, ntabwo ari inama. Muhave ni murekere.